Mbese namwe yarabarwaniriye? Yego. Oh, ese namwe mwabonye gukora kw'Imana? Yego, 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 yego. Ikiza cyane. Yego, yego. Vuga yego nimba warabonye Imana. Yego, yego. Yego. Yego, yego. Haleluya! Ndashimira Yesu utajya ukangwa nuko ibintu bikomeye. Urumva barandashe, isasu mu mara rirahita, iryo mu mabere rirahita, mu ibere rihingukira mu mwijima, ryicaramo, rigumamo, ngo ngere se yashika basanga riteretsemo. Icyo gihe rero nari ngeze mu gihe cyo kunanirwa bitanturutseho, ariko Umwami Yesu araneshereza. Haleluya! Abanyabwenge bakavuga ko no mu Buhinde ntashobora kubaho, kuko umwijima ntibawugurana, ntibanawudoda. Ariko uyu Yesu tuvuga utajya utsindwa abasha kwegeranya inyama yashwanyutse mu gihe umwanzi ari we wayishwanyaguje. Yesu icyo mukundira, intambara rwanjye aratsinda. Yesu icyo mukundira, intambara rwanjye aratsinda. Yesu icyo mukundira, intambara rwanjye aratsinda, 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 aratsinda. Intambara rwanjye aratsinda, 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 aratsinda. Intambara rwanjye. Turongeye turabasuhuje mwese, muryango mugari w'abakurikirana Abakundwa na Yesu Choir. Nk'uko mubibona rero, turi kumwe na ba bantu bacu baba bahagarariye umuryango w'abantu 120 baririmbira umuryango w'Abakundwa na Yesu Choir, bakabahereza ibyishimo musanzwe mubona kuri uru rubuga rwabo rwa YouTube tubakurikiraniraho. Mumeze neza? Tumeze neza. Jeanne naduterere hareruya, tubanze twumve uko bimeze. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Nanjye ndongera ndavuze nti amen, amen. So, mbere na mbere rero, reka nanone mbere Abakundwa na Yesu ijwi mbi, ijwi ryanyu mwese, kuko n'ubundi ngiye kubabaza byinshi. Ariko reka manze nshimire abantu babashije kureba indirimbo, bumvishe ubutumwa bwacu tuhamagarira kureba indirimbo Kera Hacu, bakaba barayirebye, bakomeje no kuyireba. Ubu rero tuje hano, mbere yo kugira ikindi tuvuga, tubashimire, mu mpera Imana icyubahiro kubwo ukuntu abantu bari kudukurikirana. Icyubahiro cy'Imana, komeze baturebe. Imana ibahe umugisha. Amen. Imana ibahe umugisha mwinshi cyane. Abantu mwese mwumvishe ijwi ryacu twongera kubahamagara, mwumvishe ijwi ryacu tubiseguraho. Uyu munsi rero nabwo tuje kubabwira ko tudasinziriye, siko bimeze? Yego. Perezida? Uko bimeze. Ubu ntabwo dusinziriye, tuzanye izina ry'indi ndirimbo ntaramenya neza, tugiye kubwirwa n'umuntu witwa Isaac. Isaac, indirimbo tugiye kuzana noneho yitwa ngo iki? Bo dufite indirimbo nyinshi, ariko ubu ngubu tugiye gukurikizaho indirimbo yitwa Aratsinda. Aratsinda? Yego. Aratsinda, uwo ni Yesu tu. Cyane. Uwo ni Yesu, aratsinda. Ndagira ngo tutaravuga ibintu byinshi, kuko ubu tuje gutizinga indirimbo yitwa Aratsinda. Yego. Niyo mpamvu nyamukuru ituzanye ahangaha. Ndagira ngo mubanze muturirimbireho nanone, twongere dukumbuze abantu bacu kugira ngo nawe bazakomeze bayisitiriminge nk'uko bari gusitiriminga iyi ngiyi. Yeah. Haleluya! Amen. Haleluya, haleluya! Kandi Amen. Tugiye kuririmba indirimbo nk'uko babivuze yitwa Aratsinda. Tsinda Yesu. Haleluya! Tugiye kuririmba agace kavuga ngo Yesu icyo mukundira, Intambara. Intambara arwanya. Aratsinda. Aratsinda. Aho. Haleluya! Bivuze ngo ntajya ananirwa. Oya. Ahora atsinda iteka ryose. Imana ishimwe. Amen. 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 Aratsinda. Yesu icyo mukundira, Yesu icyo mukundira, intambara rwanjye aratsinda. Aratsinda, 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 ararwanye, rwanjye aratsinda, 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 aneshwa, aratsinda, aratsinda, ararwanye, rwanjye Yesu aratsinda, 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 yizere, aratsinda, aratsinda, ararwanye, rwanjye aratsinda. Haleluya! Amen. Haleluya! Amen. Rwanjye Yesu aratsinda. Cyane. Imana ishimwe. Amen. Noneho hari akandi kavuga ngo tukaririmbe dutujemo gakeya. Karavuga ngo ese namwe yarabarwaniriye. Yego. Ikiriza cyane nimba warabonye. Haleluya. Haleluya! Ese namwe yarabarwaniriye. Yego. Oh, ese namwe mwabonye gukora kw'Imana. Yego, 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 ikiza cyane. yego, yego, Vuga yego nimba warabonye Imana. yego, yego, Yego! yego, yego. Haleluya! Amen. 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 Yego. Twarakubonye papa. Amen. Arayibona. Amen. Nanjye kamvuge ngo yego, batavuga ngo sinayibonye. Aho barayibonye. Murakoze cyane. Amen. Imana ishimwe cyane. Najyaga mbivuga, ariko Abanyarwanda bo ndakeka bari kugenda babisobanukirwa. Bwa mbere narabivuze barabyumva, ariko wenda hari abari kugira ngo ni amakabya nkuru. Buriya mwankuye mu isoni ubwo mwasohoraga iriya ndirimbo, ikaba iri no kugenda bigeze aha ngaha, tunakomeza kuyikundisha Abanyarwanda. Banyarwanda, Banyarwandakazi, mwumvishe ko aratsinda yo noneho ije iri hejuru, vibes ni hejuru, morale ni hejuru. Umubyeyi mama Richard, hari abantu ngira ngo wajye ubibona muri comment, ariko nanjye inbox hari abantu bambwiye ngo ngushimire cyane, wabahaye ubutumwa bwiza bwabubatse. Urabona iki gihugu cyacu cyanyuze mu mateka menshi atari meza, byasigiye abantu benshi ibikomere kugeza ubwo biheba. Rero hari benshi bampaye ubutumwa, hari ababinyujije no muri comment, bavuga ko wabubatse, kandi banavuga ko rwose bajya kunavanga imibiri yacu n'insengero z'Uwiteka. Amen. Ibyiza Imana yagukoreye bikugaragaraho, kandi abantu bishimiye ubutumwa wabahaye. Amen. Gusa ubutumwa waduhaye ni ukuri, nkurikije urugendo rwo kujya muri korali muri 97, aka kanya twaba turi 2026, uko byasa kose hari ahantu wageze ugahura n'ikigeragezo, cyangwa se ukumva ubaye noneho nk'aho utsinzwe bitaguturutseho. Icyo gihe kigeze kibaho? Ndagira ngo wongere use nk'uduha episode 2, utubwire uburyo Yesu yagutsindishirije, binakumbuza aba bantu iyi ndirimbo aratsinda. Haleluya. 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 Ndanezerewe cyane ku kibazo umbajije, kuko ukimbajije mu ruhande rw'abaririmbyi turirimbana. Amen. Nimvuga ngo icyo gihe cyabayeho, njyewe ndavuze ngo cyabayeho, bo bansubiriza kuko cyabayeho. Mu mwaka w'2009 nagize ingorane, umwanzi arantera, ariko umwami araneshereza. Abajura barandasa, bansanze mu kazi iwanjye, banshyiraho pistori, bandasa amasasu 9, hanyuma atatu anyinjira mu nda, rimwe rijya mu mwijima wanjye, ndapfa, ngira igihe cyo gupfa. Ndabyibuka uwo munsi bandashe, korali yanjye iri muri répétition, basohotse muri répétition basohowe n'inkuru yanjye y'uko bandashe. Mu mwaka w'2009, abantu twaririmbanaga icyo gihe barabyibuka, twaririmbanaga n'umutware wanjye, umwe yazaga muri korali, undi agasigara arwana no kwanura mu kazi. Njyewe rero muri cya gihe cyo kwanura, ngo umutware wanjye yari perezida wa korali, yari yaje muri korali, njyewe nsigara ndwana n'akazi ngo tunanure. Muri uwo mugoroba nibwo baje kundasa, bashyizeho pistori barandasa. Korali yasohotse muri répétition isohowe n'inkuru yanjye, ariko ndashimira Yesu. Haleluya! Aratsinda iteka, aratsinda. Haleluya! Mwumvisemo akantu kavuga ngo Yesu icyo mukundira, intambara arwanye aratsinda. Haleluya! Intambara arwanye arazitsinda, jya umwiringira we arazitsinda. Habayeho igihe cyo kumera nabi, kurwara, ndaremba, amatangazo aravuga ko napfuye, ariko Umwami Yesu utajya utsindwa aratsinda. Haleluya! Ndashimira Yesu utajya ukangwa nuko ibintu bikomeye. Urumva barandashe, isasu mu mara rirahita, iryo mu mabere rirahita, mu ibere rihingukira mu mwijima, ryicaramo, rigumamo, ngo ngere se yashika basanga riteretsemo. Icyo gihe rero nari ngeze mu gihe cyo kunanirwa bitanturutseho, ariko Umwami Yesu araneshereza. Haleluya! Abanyabwenge bakavuga ko no mu Buhinde ntashobora kubaho, kuko umwijima ntibawugurana, ntibanawudoda, ariko uyu Yesu tuvuga utajya utsindwa abasha kwegeranya inyama yashwanyutse mu gihe umwanzi ari we wayishwanyaguje. Haleluya! Ndabatangariza Yesu ukora. Amen. Amen. Yesu ukora. Wowe wamwiringiye mukundire. Amen. Ufite ikintu cy'agaciro, ariko wowe utari wamumenya, ngwino. Ngwino urebe. Haleluya. Baracyaguhamagarira kumusanga, kuko niwe wenyine ubasha gukura umuntu mu makuba yayagezemo. Icyo gihe imbaraga z'amafaranga ntizari kundengera, imbaraga z'imiryango ntizari kundengera, ahubwo imbaraga ziyanyitegerereje mu murimo, imbaraga ziyanyitegerereje mu muhamagaro nizo zagarutse zinteranya umwijima. Amen. Icyo gihe rero narananiwe no kuvayo interanyije umwijima. Urumva répétition, ibihe bya korali byabaye nk'ibicogora, ariko yampamagaye irongera iragenda iranyunga, iranyunga, igenda inyunga, inyunga. Buriya nasomye ijambo rirambwira ngo irakomeretsa, ngo kandi akaba ari nayo yomora. Ibice 5 bya Yobu bivuga ngo irakomeretsa, ariko iyo ije irakomora. Namwe murabibona ko Imana yanyomoye. Ni ukuvuga ngo nageze mu gihe rero mvuye kwa muganga, basigamo ibipfuko 6, babisiga mu nda batabizi. Satani wabwiye Yesu ngo guteza ikindi gihe, nanjye ntega ikindi gihe, ariko mu gihe turashimira Yesu uba mu gihe. Haleluya! Yesu aba mu gihe, aba mu gihe, kuko ni nawe nyir'ibihe. Antegera mu bihe, umwanzi antegera mu bihe, ariko nyir'ibihe musanga mu bihe. Umwanzi yantegeye mu gihe, ariko nyir'ibihe musanga mu gihe. Imana nishimwe. Yasizemo ibyo bifuko. Nyuma y'uko Imana iwuteranije ndataha, Satani iti: "Ngaho reka bakudode," ariko ibifuko ndabibika hariya, babisigamo 6, mbimarana imyaka 11. Muri rya ngo ujye umwubaha kandi umwizere. Haleluya, haleluya! Niwe wenyine umenya ibyo abantu batamenya. Nkagera nkaca muri scanner, nkaca muri échographie, nkaca muri radiographie, bagapima bakabura indwara, ariko umunsi umwe, haleluya, Imana yacu irashoboye. Umunsi umwe, umunsi umwe bagiye kongera kuncisha muri scanner. Icyo gihe nari nsigaranye ibiro 32. Bambaze mu mwaka w'2020 mfite ibiro 32, kandi mu buzima namye ngira bino biro, abantu banzi baranzi. Ariko mu gihe anegerayo nsangayo nyir'ibihe. Nyir'ibihe no mu biro 32 musangayo. Haleluya! Abantu bakajya bavuga bati: "Yarapfuye, arwaye sida, arapfuye," ariko namwegera akavuga ngo: "Mwana wanjye." Ikintu mukundira ni uko ajya atubwira ijambo abantu batatubwira. Intambara arwanye aratsinda. Ubwo urumva sinarepetaga, sinakoraga umurimo, nari ndiyo, byari bijyanze, ariko ntabigizemo uruhare. Ariko nyir'ibihe arongera arazasangayo, bankuyemo ibifuko, ubwo arirahira ati: "Ndabigaragaje." Bampimye noneho barabibona, babikuramo ari 6. Ndaza, yajyaga ahora ambwira ngo: "Ndakuzuye, nguteyeho inyama, nguteyeho inyama." Mu kwezi kumwe nkunguka ibiro 5, mu kundi nkunguka ibindi, mu kundi nkunguka ibindi. Nyir'ibihe ankurayo, angarura muri korali yanjye. Iyi korali ndanayikunda n'abantu babimenye. Abayiririmbamo bakayiririmbamo wenda bumva nta courage, ndabahamagara kuyikunda. Iyi korali ibitsemo umugisha. Amen. Nawe kandi aho uhagaze, aho uri kunyumva, umurimo Imana yaguhamagariyemo iwubitsemo ikizakurengera. Ntabwo ikiturengera. akiri mu murimo yaguhamagaye. Imana ishimwe, ndagusubiza. Amen, murakoze cyane. Amen. Haleluya, haleluya. Mama Richard rero umaze kumukunda cyane kubera ko iyo mubajije arasubiza pe, arasubiza kandi ntiyisubirize, agasubiriza imitima ababaye bose, ariko bikanyurira mu ko Imana yamutabaye. Ntabwo ndi buvuge ibintu byinshi nyuma y'ubu butumwa, ahubwo banyarwanda, abanyarwandakazi, icyo Imana yaguhamagariye gikore, gikore. Ndashaka ko dirijante yongera duterera kariya kantu ngo Yesu icyo mukundira intambara arwanye aratsinda. Nta n'irindi jambo mvuga, ubwo indirimbo turaba tuyitizinze, abanyarwanda bazayirebe, turayisohora vuba. Yego. Amen, amen akandi. Amen. Okay, tugiye kongera tugasubiremo, sibyo? Twagiye. Haleluya. Yesu icyo mukundira intambara rwanjye aratsinda. Yesu icyo mukundira intambara rwanjye aratsinda. Yesu icyo mukundira intambara rwanjye aratsinda, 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 aratsinda intambara rwanjye aratsinda, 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 aratsinda intambara rwanjye aratsinda. Haleluya.